Ahubwo si ubundi abona gukoteza ngo nishyuye telefone y'abandi ra warampambira. Ahubwo si umuhanda ko nta n'abantu uri kubonamo, byagenze bitera make make sha. Ariko umuzungu ni umunyabwenge, yasicaga inzira icyo n'umugenzi yasigaye. Rumaga. Eyo, ujya ngurube we. Kusha. Make make zanyu. Sukumaburitsa abandi wareka. Tonde nyine kaburetse. Amafaranga nawe kwibonera abakiriya. Mu maduka. Nibagirwe nyine. Wagenda utugure vuba, ariko Dore urongera mugure amafaranga. vuba vuba. Aga 300 wampaye gira vuba. Ntacyo. Aga 300 wampaye urongeraho desa gabe senyise. Sawa. Oya sata None nayibonye. sindiga ngo bimeze bite? Warumanza wambuka we wamigiwe. Ah, byagoranye sha. Kavuna umuheto wambuka we. Abwera abwera. Ubu rero niyo ntajya. Niyo nakwitera nkajya kuryama. Nta kopera ndimo, nta makema. Ibi bintu bya make make wihaye uzabisoza. Njipura yanjye se atarayabonetse. Si mukahese ugiye kuja kuganira na nyoko kusa ni mwese. Kana ariko sizabona wowe si gitumaga mudasangira. Dusangira iby'umugoroba, urambona ku manywa ndi kuwutanga ngiye mu rugo. Ugasoma agasoma Turukiya mu museso, ukagenda ukanyura mu isanzure, ukagenda ukamuha ibisusa bimeze nk'ibisusuruko, urambaza ikinyabutenge Hanyukira amasusa. Igare karindagira. Ubwo umuhoro gwawe sinyabutenga amasusa we cyatuma ntagwika. None beza hari imbere kwa bariya perezida ndabashimira. Hari ibyangombwa ufite? Turazira nta n'iyo ufite ndaguha. Ibyishirisi jewe turaziranye. Ndakugezayo. Ikigage nabaguriye se ejo buri jewe ukeka gapfa ubusa, bambwiye ko nzanyonga icyumweru nkongera kubagurira akandi kantu. Abatamera kabuye hore rero wa mukobwa. Kagice gwari gwari wa ngurube wa mpogoma we wa migi we wa mbwa we. Kura yanje nayibonye, ntacyo wazumbwira wa nyana y'imbwa we. Nyagupfa nyamupfuka. Jésù! Ziba wa mbwa we. Hey! Ayé mi tèmi bá mi. Arabuze, tegereza araje kandi ubwo agiye atanakwishirira ngo Kaje uramubona. kaje mukiyenzi kisanga cyaje mukaje se na se mwese makasha kaza kagufata kagusoma nyana y'imbwa mbwira nyana y'imbwa mbwira mu matumu yaragusezerana, ndagusezeranya nawe nguhaye umukobwa wanjye, none dore ibyo umukore wanjye kumurongora birakunaniye, urukumbaza ikiwangurube njya kwaso. Isoro wabona kwa nyoko cyo gusangira kwe. Wanyana yibwa jihe, tegereza umugenzi wanje mutware aze mutware tugende, ibyo ntibikureba yanyishura atanyishura wanyana yibwa we, hanzigeranye iby'iwanyu wambuka we. Njye nabyagwa na rero kenshi mu bagira ngo sha uretse. Tangiye kuyakana na nyoko wanyana yimbwa we, sha, uri imbwa. Mvukana nawe sohoka hambigo karindagira. Mugenzi wanjye. Kudahahiraga nyoko gushira stade byarakunaniye. Jésù! Wahiraga yego, nawe nabonye wambaye inkweto wagira zikozwe mu muvuko. Aho rero make make yanjye soro kuyihabya soro kunsereza wa ngurube. Aya kopera nawe yarakurembeje wangunzu. Sawa sha, urunani kujya wewe itarembeje kutashiza stade. Yaze nzayishiraho nyoko nayingurira. Kabaye. Mbonye no mugenzi wawe, fata kano gahinda kawe kino gishinyiri. Eh eh. Nakira kuri za fata kano gahinda. Ntabwo hanyoko mabere ya nyoko njye muramenya ko muri abavuga urukundo ku mafaranga nakuriga. Nawe icara hano. Dore iki ngiki nta byangombwa gifite cyane, ntabwo cyaragara. Ugira ishiri wowe. Umva rero. Kiri he kutayambaye? Mwese nabakubita jewe ndagutwara wambuka. Twagiye twagiye. Ngo mugenzi wawe karindagira. Twagiye. N'ubundi ikicaro kimeze nka dinozoro. Twagiye twara. Twara. Ubona ari wowe mugenzi kutangiye kuba kutagira. Uranyishura. Ku muhanda batangiye kuzana ngo umuhanda ndabibwira perezida sha. Bura tugiye hagana. Ntabwo nzi iki cyaguhinduka. Wowe nurenga hari imbere ya perezida umenye ko ntari mwene. Kabaye. Hagarara karindagira. Ni igiki nteze? Wewe ukomeje kano gasozi kananira. Ubundi woba ware wambuka ntabwo wariye utumye duhagarara. Niyo mpagaritse hano ngaho mu mupfuro ngo ujya kujya gusoma uko asomeye. Ngiye kuhagarika ariko nyine kirarinjya ndi mu mavuta, umva rero fashe igare. Dore abana bagenzi rero ikibi cyabo ntubemeraga kuvaho mu gasozi. Bakuga haramufasha. Ntabwo yavaho, ntiyavaho mwana. Nawe kwishura kwawe. Ngiye kukamura. Uretse ntari. Genda. Kamwe reka njye ndaje genda. Bireke wangurube wari igihe uranyara mu soko. Ntacyo mfasha mwaje kwihagarika ndi kumva bitangiye. Gaizo kanya kumushito we. Uranginya kujya mu kibanza cy'abandi se. Umugore twagajana. Biri kujindira mana, ariko se gare ryaca mu mitsina. Cyane. Zagoranye wambwa we. Ninde wakubwiye ngo ujye ibitero ukarindagira? Nteri wowe ukanigwa n'umusuzi. Ariko shagura mu karuvuye kunya mu kibanza c'abandi wagize ngo ni sawa buriya. Ambona n'ikiraro kuntwara. Nabonye kimeze nk'ikivubu kubu nje Ntabwo nashanye. uzi ururagwa ruri kuntwara. Yo kuri amagare gacu wowe ukanigwa n'umusuzi. Yego kandi ngo n'igishimbo we tugende. Nje njyaga ndaba mu Wabukamba agahugahuye n'umunyotsi ndakurahiye. Urazi dukore plan B. Umva mani, nta kundi twabigenza, ni plan B apana plan C. Vana amagoma psa wawe. Ntabwo ari Utazongera. Abanyarwanda aravuna uko byumva.